Yesu ashimwe. Nshimiye Imana umugoroba w'uyu munsi ko inyemereye guhagarara aha hantu. Reka mbabwire bene data, ibi bintu nabyifuje kuva kera, nabisengeye kuva kera. Na nkiri umunyeshuri nize Gisenyi kuri koleje, najyaga mbwira Imana nese Mana ko mvuga ubutumwa ku mashuri nagera iwacu ariko nkabura umwanya wo kukuvugira, ariko Imana irambwira ngo tuzi igihe nikigera uzankorera kandi uzamvugira. Haleluya. Nakunze kubibwira abantu tubana muri serire umunsi ku wundi, ndababwira ati ariko ngewe mba numva impano yanjye ari ukuririmba no kuvuga ubutumwa, kuko wenda mu bamama tubana nabo umunsi ku wundi tukavuga uko Imana idushoboje, muri serire tugakora uko umwuka yabishatse, ariko kuba mpagaze ahangaha ni ubwa mbere mpagaze mu itorero n'imbere y'Imana n'imbere y'ubwoko bwayo ngira icyo mvugira Imana. Ni ukuri Imana yo mu ijuru ihabwa icyubahiro. Ndashimira pasiteri wanjye ko yemeye ko mpagarara aha hantu, ni ukuri Imana yo mu ijuru imuha umugisha. Ikindi ndashimira umuyobozi wanjye Mama Jazimana iguha umugisha, kuko warandebye ubona yuko mbikwiriye, cyangwa se Imana irareba ibona ko igihe hari iki ngiki cyo kugira ngo mpaguruke mvugire Imana. Yesu ashimwe. Hari igihe rero ijambo ry'Imana rivuga ngo nimugira isoni zo kumpamiriza imbere y'abana b'abantu, ngo nanjye nzagira isoni zo kubahamya imbere ya Data wa twese uri mu ijuru. Yesu ashimwe. Hari igihe tugenda tuvuga Imana tukayivuga kuri bagenzi bacu turi hamwe nabo, tukayivugana n'abandi bantu batandukanye, ariko kugira ngo duhagarare ahangaha imbere y'abantu bangana batya tuvuga Imana bikatunanira. Ariko bene data mureke mbabwire, tujye duhamya Imana kuko Imana twarayibonye. Haleluya. Yesu ashimwe. Imana twarayibonye. Twirinde kubabura baje uyu mugoroba. Niba waje hano nkatera haleluya, uyitirize kuko haleluya yimura ibintu byinshi. Haleluya. Haleluya ihindura ibintu byinshi. Uwamenye ibanga ryo gutera haleluya ararimenya. Nawe bajye batera haleluya uyitirize n'umutima mwiza kandi unezerewe, kuko haleluya nzi ibanga ryayo, kandi nawe n'uyitirize uhereye uyu munsi uraza kubona ibanga ryayo. Haleluya. Yesu ashimwe. Tembe rero nashatse kuganira kugendana n'Imana. Yesu ashimwe. Kugendana n'Imana naje gutekereza muri iyi minsi, ndareba ndavuga nti se Mana, umuyobozi akimara kumbwira ko ari ngewe uzabwiriza uzagira icyo mvuga, naratekereje ndavuga se muri iyi minsi bimeze bite? Muri iyi minsi ndibaza cyane nsanga abantu bahugiye kubibibagiza, cyangwa se bahugiye ku bintu bahanze amaso, barebesha amaso yabo, bakibagirwa yuko ibyo bintu nubwo bihari cyangwa se nubwo bibanyura imbere, bakibagirwa yuko bafite uwo bagendana nabo ugomba kubibakiza cyangwa se akabibatambutsamo amahoro. Yesu ashimwe. Hari akantu bamaze iminsi batambutsa kuri WhatsApp, uriya muvugabutumwa Sara yigeze kuza kuvuga ubutumwa hano kera, aravuga ngo ariko ngo bite mufite ngo ko mufite ubwoba, ngo muhumure dufite Imana. Yesu ashimwe. Muhumure dufite Imana ihindura ibihe. Imana yacu ni nyiribihe. Nitugendana nayo neza, tukabihagararamo neza, tukabibamo neza, ibihe turimo byose uko byamera kose Imana yacu irahari kandi izabana natwe muri ibyo bihe bikomeye, ariko tubinyuremo, kandi Imana yacu ibyo bihe biturenzemo tubitambukemo neza kuko twagendanye n'Imana. Haleluya. Yesu ashimwe. Tujya tuvuga Imana twabonye bene data. Igihe cyashize aravuga ngo Imana ya Saduraka, Meshake ngo na Abedenego, iyo Mana ngo yarabarinze icyo gihe cyarahise, ariko uyu munsi turavuga Imana yacu. Haleluya. Uyu munsi ndavuga Imana yanjye Vestina kuko narayibonye, kandi buri wese uri ahangaha hari uburyo yabonye Imana. Buri wese uri ahangaha hari uburyo yahuriyemo n'Imana. Yesu ashimwe. Buri wese bamuhaye umwanya ngo ahagarare hano agire icyo avuga ku Mana ye, hari icyo yavuga kuko yarayibonye. Yesu ashimwe. Reka dusome ijambo ry'Imana, dusome hano mu Kuva igice ni 33 umurongo waho wa 12 kugeza ku wa 19. Kuva 13 33 umurongo waho ndasoma wa 12 ngeze ku wa 19. Umutwe w'amagambo aravuga ngo Mose yinginga Uwiteka kujyana n'Abisiraheli yerekwa ubwiza bwe. Yesu ashimwe.
mwibuke ko nababwiye ko turi bwige hejuru yo kugendana n'Imana. Ahangaha rero ngo Mose yingigaga Uwiteka kujyana n'Abisiraheli, nyuma y'aho Imana iza kumwereka ubwiza bwe. Ahangaha rero ni Mose ariko ushyiraho izina ryawe. Yesu ashimwe. Ngo Mose abwira Uwiteka ati dore ujya untegeka uti jyana ubu bwoko ntumenyeshe uwo udutumanye, ariko waravuze uti nkuzi izina kandi wangiriyeho umugisha. Nuko niba nkugiriyeho umugisha koko nyereka imigambi yawe kugira ngo umenye. Haleluya. Niba nkugiriyeho umugisha koko nyereka imigambi yawe, kuko imigambi yawe kuri njye ari myiza, nzakomeza nkwizere kuko utayobya. Haleluya. Ngo niba nkugiriyeho umugisha koko nyereka imigambi yawe kugira ngo nkumenye. Yesu ashimwe. Mbona uko ndushaho kukugiriraho umugisha, kandi wibuke yuko ubu bwoko ari ubwawe. Yesu ashimwe. Twakomeje uri ku buhanga bw'ibyuma hari cyangwa se dukomereze. Aramusubiza ati Yesu ashimwe, ubwanjye nzajyana nawe nkuruhure. Yesu ashimwe. Nababwiye ngo nitugendana n'Imana izajyana natwe muri biriya byose turimo kandi turuhure. Yesu ashimwe. Mose aramubwira ati ubwawe nutajyana natwe ntudukure ino, ikizamenyekanya yuko njye n'ubwoko bwawe twakugiriyeho umugisha ni iki? Si uko ujyana natwe bigatuma njye n'ubwoko bwawe dutandukanywa n'amahanga yose yo mu isi. Yesu ashimwe. Ikizamenyekana yuko tugendana n'Imana ni uko tuzayigiriraho umugisha bigatuma tutandukanywa n'amahanga yose y'isi. Ikizamenyekana yuko twebwe twaje mu nzu y'Imana tugatandukana na bariya bo hanze ni uko Imana yacu izabana natwe kandi tukayigiriraho umugisha. Yesu ashimwe. Nawe yigizwiye ko turi kwiga hejuru yo kugendana n'Imana. Reka mbabwire bene data, tujye tumenya ko dufite Imana ikomeye, tujye tumenya ko dufite Imana. Nabwiye abantu ngo kugira ngo ubwire uburemere Imana, ubwire ikibazo cyawe uburyo kiremereye, jya ubwire ikibazo uti wakibazo nubwo uhagurutse cyangwa se nubwo uhari, ariko wibuke ko hari Imana. Yesu ashimwe. Haleluya. Ntitugaterwe ubwoba n'ibyo tubona. Dufite umugabo twizeye, kandi umugabo twizeye arakomeye. Reka mbabwire, abigishwa ba Yesu bagendanye nawe umunsi ku wundi. Yesu agakora ibitangaza bari kumureba, ariko kugira ngo bazamwizere byabaye kure. Kandi noneho ibitangaza byakorwaga umunsi ku wundi, bari hamwe na Yesu bagendana nawe, ariko bakagendana nawe ntibabimenye ko bari kumwe na Yesu. Kuki turi kugendana na Yesu ariko ntitubimenye? Yesu ashimwe. Ngo umunsi umwe bibaye nimugoroba, ngo Petero abwira Yesu ngo mwigisha, ngo usezerere abantu batahe. Yesu ashimwe. Haleluya. Arabwira ngo mwigisha, ngo usezerere abantu batahe, ngo dore umunsi uciye ikibu, ngo burije, ngo kandi ngo nta byo kurya dufite, ngo twahaba abantu. Yibagirwa ko ari kumwe n'Imana. Nshuti yanjye, Yesu ashimwe. Yibagirwa ko ari kumwe n'Imana ishoboye byose. Aravuga ngo sezerera abantu batahe. Maze Yesu yitegereza Petero, aravuga ati nawe ubwanyu mubagaburire. Yesu ashimwe. Kandi Yesu yari yarabwiye ko ibitangaza byinshi birenze ibyo ngibyo. Petero akabireba. Ese hari igitangaza kirenze guhumura umuntu akareba? Yesu ashimwe. Ese ko icyo gitangaza yari agikoze, kuki yumvaga kugaburira abantu Yesu byamunanira? Ariko abantu turi kugendana n'Imana tukiyoberwa ko turi hamwe nayo. Twahura n'akabazo gatoya tugatabaza isi yose ikabimenya ko twahuye n'ibibazo. Wahura n'akantu gatoya ugasanga ibintu byacitse. Yesu ashimwe. Uwiteka abwira Mose ati nicyo uvuze icyo ndagikora, kuko wangiriyeho umugisha nkakumenya izina. Yesu ashimwe. Kuko wangiriyeho umugisha nkakumenya izina, nicyo uvuze ndagikora. Mureke bene data, dushakisha uburyo twagirira umugisha ku Mana, kandi umugisha
tuzawubona ari uko twagerageje gukiranukira Imana. Ndabizi neza ko turi mu isi pe y'ibyaha, turi mu isi yanduye. Urareba umuntu ukumva uramwanze ntacyo agutwaye, urareba umuntu ukumva wamwifuriza byinshi, uragenda ukareba ukifuza ibintu byinshi mu mutima wawe bikakujyana kure y'ubwiza bw'Imana, bikagutera gucumura, ariko Imana izagendana na ba bandi. Haleluya, Yesu ashimwe. Imana izagendana na ba bandi bafite imitima iboneye. Yesu ashimwe. Uko wagenda kose twitoze gukiranukira Imana, kuko Imana ntabwo yagendana n'umusambanyi, ntabwo bibaho, ntabwo wajyana nayo, ntibibaho. Uzarebe niyo wakoze icyaha wenyine, iyo uri umukristo usenga, iyo wakoze icyaha kugira ngo ujye imbere y'Imana upfukame usenge, uba wumva rwose utazi ibyo urimo. Kubera iki? Iyo umuntu akoze icyaha, Imana ntabwo iba ikijyanye nawe, ubusabane n'Imana buvaho, buracika. Isano irahaguma ariko ubusabane bukavaho. Wasabana n'Imana gute uri mu byaha? Ntabwo bishoboka. Ntabwo twasabana n'Imana turi mu byaha, ahubwo twebwe tuzata bugufi tuvuge ngo data nta soni dufite uretse izi byaha byacu. Tubwire Imana, tuyiririre umunsi ku wundi. Umubwiriza yaravuze ngo ni ukuri ngo nta mukiranutsi uri mu isi udacumura, ngo ariko umunsi ku wundi tujya tubwira Imana yacu ituboneze. Yesu ashimwe. Imbabazi z'Imana ziracyahari, kandi Zaburi 136 ngo imbabazi z'Imana zihoraho iteka ryose. Yesu ashimwe. Aramubwira ati nyereka ubwiza bwawe burabagirana. Uwiteka aramubwira ati ubwanjye nzanyuza kugira neza kwanjye kose. Haleluya. Ubwanjye nzanyuza kugira neza kwanjye kose imbere yawe kose. Haleluya, Yesu ashimwe. Ubwanjye nzanyuza kugira neza kwanjye kose sha. Haleluya. Ni iki kiguteye ubwoba nshuti yanjye? Kandi kugira neza kw'Imana kuzanyura imbere yawe kose, muri byose. Haleluya. Kugira neza kw'Imana kuzatunyura imbere kuko twayihanze amaso, kuko twayitegereje. Mushumba wacu amaze iminsi atwigisha gutegereza. Tegereza Imana wihanganye nshuti yanjye, nanjye ndayitegereje. Haleluya. Tegereza Imana wihanganye kuko nanjye mu bayitegereje ndimo. Mfite byinshi, mfite Goliyati wanjye umpagaze imbere. Ndikubwira Imana nti nuriya Goliyati mukureho kuko ndagutegereje, kandi agomba kuvaho mu izina rya Yesu. Yesu ashimwe. Buri wese afite Goliyati umuhagaze imbere. Buriya Goliyati wawe si we wanjye, si nawe mumageze, si nawe wundi wese uri aha ngaha. Buri wese afite Goliyati we. Ariko Goliyati nubwo yaba afite uburebure bungana gute, nubwo yaba afite ubugari bungana gute, nubwo yaba afite ububyibuho bungana gute, Dawidi yarahagaze ahagararana n'Imana nk'uko ndi kubabwira kugendana n'Imana. Abibamo neza nshuti yanjye. Yesu ashimwe. Abibamo neza arahagarara aramubwira ati uyu munsi wanteye unterana inkota n'uducumu, ariko njyewe ndagutera mu izina ry'Uwiteka Imana wasuzuguye. Haleluya. Ndagutera mu izina ry'Uwiteka Imana ya Isiraheli wasuzuguye. Haleluya. Bwira ikibazo cyawe bihagararemo neza, ukibwira uti ndagutera mu izina ry'Uwiteka Imana. Ubwanjye nzanyuza kugira neza kwanjye kose imbere yawe, nzivugira mu izina imbere yawe ko ndi Uwiteka, kandi nzagirira ubuntu uwo nzagirira ubuntu, kandi nzababarira uwo nzababarira. Reka dusome no kubara kugira ngo byanditswe tubirangize. Kubara njyewe, Yesu ashimwe, uyu mwanya bari mutoya. Kubara 14. Kubara 14. Haleluya. Ngo niba Uwiteka atwishimira, nababwiye kugendana n'Imana. Yesu ashimwe. Niba Uwiteka atwishimira, azatujyana muri icyo gihugu akiduhe, kandi ari igihugu cy'amata n'ubuki. Icyakora ntimugomere Uwiteka kandi ntimutinye bene icyo gihugu, tuzabarya nk'imitsima. Haleluya. Ntibagifite ikibakingira, kandi Uwiteka ari mu ruhande rwacu, ntimubatinye.
Yesu ashimwe. Mwana we, reka ahangaha ni igihe Mose Imana yaramubwiye imusanze mu butayu ngo bwa Parani, iramubwira ngo toranya abagabo 12 ngo bajye gutata igihugu cya Kanani. Yesu ashimwe. Kanani bari barayisezeranyijwe n'Imana nk'uko nawe Imana ifite ibyo yagusezeranyije. Yesu ashimwe. Imana yari yaramubwiye ko bazayikandagiramo bakayigeramo kuko ari igihugu Imana ngo yabahaye kugira ngo bazagihindure kiba umwandu wabo. Yesu ashimwe. Ariko noneho ngo bukenye Imana isanga Mose ari muri icyo gihe, ari muri butayu ngo bwa Parani, iramubwira ngo turanye abagabo 12 ngo bajye gutata Kanani. Yesu ashimwe. Ngo baragenda, abo bagabo barabatoranya, imiryango uko yagiye ayitoranya ibiri muri icyo gice muzasome. Ngo arangije arabatoranya bagenda ari 12 abasore beza b'imigirigiri. Ngo baragenda, ariko bagenda harimo abagabo bagendanye n'Imana umunsi ku wundi, harimo abagabo babonye Imana ikora, harimo abagabo bagendanye n'Imana bakamenya Imana yabo bakayikomeza bakayikomeraho. Yesu ashimwe. Ngo ariko 10 bagenda ari abapfu, kuko n'ijambo ry'Imana tuvuga ngo ubwami bw'Imana ngo buzagiranwa n'abakobwa 10, ngo bamwe 5 bari abapfu, ngo abandi 5 bari abanyabwenge. Yesu ashimwe. Harimo abagabo 2 bari baragendanye n'Imana, bakabona Imana ikora, bakitegereza ibitangaza byayo maze bibabamo, bamenya yuko nta situation n'imwe yabatera ubwoba, bamenya yuko nta gihugu Imana itabagabiza kuko yabibishimiye kandi iri hamwe nawe. Yesu ashimwe. Ngo 10 bagarutse bageze kuri Mose. Haleluya. Nababwiye ntimwibagirwe umutwe w'amagambo no kugendana n'Imana nshuti zanjye. Ngo maze ngo baraza bagarutse, ngo bageze kuri Mose, ngo maze abo ngabo 10, nababwiye ko harimo 10 bibagiwe, hakabamo 2 bari bazi imbaraga z'Imana yabo, bari bizeye. Ngo babandi 10 baraza ngo babwira Mose ngo reka ngo kiriya gihugu ngo twagezeyo, ngo twakibonye, ngo ni igihugu cyiza cy'amata n'ubuki, ngo ariko ngo umudugudu waho ukikijwe n'inkuta, ibipangu birebire cyane, ngo kandi ngo by'amabuye, ngo kandi abantu baho ngo ni abanyamaboko, ngo abo bantu baho muri icyo gihugu ngo ni babandi ngo twabonye ari barebare cyane, ngo twebwe imbere yabo ngo twibonaga nk'inzige, ngo kandi ngo nabo ubwabo ngo niko batubonaga. Kwibagirwa nyine Imana. Yesu ashimwe. Duhagararane Imana yacu twamenye kandi twizeye. Abo ngabo nyine babonaga yuko abo bagabo ari barebare nyine bakomeye. Erega hejuru y'ibikomeye hari imbaraga z'imiri zindi za Yesu nshuti yanjye. Yesu ashimwe. Hejuru y'abanyabwenge hari umunyabwenge wabubahaye. Yesu ashimwe. Ese mwari mubizi mwe kujya mugira ubwoba? Hirya y'umudogiteri hari dogiteri mukuru ari we Yesu. Njyewe umunsi umwe barambwiye ngo ntabwo nzongera kubyara. Yesu ashimwe. Reka nkubwire, dogiteri yarabimbwiye mbikiriza mu mutima, ariko mu mutima nkavuga nturi Imana se? Burya bibera umuntu ukabyizeye. Yesu ashimwe. Buriya bizakubera uko wizeye, kuko na babandi bose bakurikiraga Yesu, bakabwira Yesu uti urashaka ko ngukorera iki? Akavuga ngo ndashaka ko nkorera iki? Yesu akabwira ati haguruka ugende, kwizera kwawe kuragukijije. Yesu ashimwe. Nubona ufite ikibazo ujye wirebamo kwizera, akanwa kacu kararema. Nubona ufite ikibazo ugatangira kuvuga iki ngiki ntabwo uzakivamo nyine, tayari warangije kwiciraho iteka. Ariko nubona ufite ikibazo ukavuga uti wakibazo, nubwo mpagaze imbere, nubwo ukomeye, hejuru hari ukomeye kukurusha. Yesu ashimwe. Ngo babandi babaga 10 bazana iyo nkuru y'urucanege, ariko ngo harimo abagabo 2. Nimwumve abagabo b'abanyabwenge, nibo babwiye Mose bati niba Uwiteka twishimira tuzagera muri icyo gihugu. Nimubatinya b'icyo gihugu kuko badafite ikibakingira. Kuki muri gutinya abantu badafite ikibakingira? Yesu ashimwe. Haleluya. Mwitinya mutinye nshuti we witinya.
umva reka mbabwire ngende umuririmbi nkaba n'umuvugabutumwa akaririmbo nikaza ndakavuga niko bimeze nta kundi pastor reka nkubwire njyewe nifuje guhagarara hano igihe kirekire igihe cyari iki ariko rero ihangana uko mwuka aranyobora niko ndi bukora Yesu ashimwe nukuri reka mbabwire nkunda kuririmba pe nubwo wenda ntazwi ryiza hari wenda nkuko muri kubyumva ariko buri Uwiteka icyo yishimira kirahari ntago Haleluya Kalebu na Yoshua barahagarara baravuga ngo bati niba Uwiteka twishimira tuzagera muri kiriya gihugu ati kandi mwakubatinya bariya bari muri kiriya gihugu mwakubatinya nta kibakingira bafite we ariko twe dufite ikidukingira dufite umwami wacu Yesu niyamamare niyamamare oh niyamamare niyamamare oh niyamamare dufite ikidukingira dufite antibara yacu Yesu umwami wacu Yesu ashimwe ariko ijambo ry'Imana abantu birirwa bagenda umushubaca akabivuga umunsi ku wundi abantu tugatinuza reka nkubwire wakwirirwa ugenda wakwirirwa ugira gute dufite ubuhanuzi butavangiye ubuhanuzi butavangiye ni ijambo ry'Imana Imana yacu yatwibwiriye umugoroba ngo ubwayo izanyuza kugira neza kwayo kose imbere yacu kugira neza kw'Imana kuzatwomaho iminsi yose Yesu ashimwe kandi Imana yavuze ko izadutegurira ameza mu maso y'abanzi bacu haleluya ubuhanuzi abantu reka mubwire ntabwo nishimiye kuba umuntu ariko byagera umuntu yarahagurutse Yesu ashimwe umuntu yarahagurutse ateza intambara hano ku itorero hashize igihe kinini birambabaza nsanga mu biro icyo gihe nari ngifite akazi Yesu ashimwe anyereka ibintu arangije arambwira ati gutya amamagaro we yarabinyeretseho ndavuga ni kuko bimeze gutya ndi kurira numva agahinda kenshi arambwira ati humura ati mwihorere nta kimukingira afite Yesu ashimwe ariko aho uwo muntu uyu munsi haribagiranye Imana imbabarire wenda si byo wenda nshatse kwishima kuko n'ijambo ry'Imana riratubwira ngo usengere umwanzi wawe kugira ngo arame abeho azarebesha amaso ye ibyo Uwiteka Imana izadukorera n'urugero narimbahaye abangaba b'ababyeyi bacu bo mu mwuka ngo iyo tubakoze mu jisho ngo ni nko gukora mu mboni y'ijisho ry'Imana Yesu ashimwe twubahe ababyeyi bacu bo mu mwuka kandi twubahe n'Imana kuko nta butegetsi butava ku Mana Yesu ashimwe tugendane n'Imana tuzi uburemere bw'Imana iyo uza kureba Yesu ashimwe ngo umunsi umwe ngo ingabo zaragose ngo zigogota Elisa arya Elisa cyangwa n'igihe azi pasiteri warabizi nge sindi na pasiteri haleluya ngo arangise ngo aravuga nimvugo nshatse kuvuga mumenye kuko ndi mu mwuka ndi mu mavuta ntabwo ndita ku mazina kuko icyo nzi cyo ari uw'Imana yabwiye ngo babagose barareba ingabo zibagose uburyo ari nyinshi uburyo zifite intwaro zikomeye ngo uburyo bikaze bite ngo Imana iramubwira ngo yabaye Uwiteka Imana yaguhumuraga amaso yawe ninde pasiteri burako umuzi Elisa Yesu ashimwe iyo umuntu ahagaze hano hiza ari byinshi Elisa arangije abonye bagose Yesu ashimwe arangije Imana yaguhumuraga kareba ingabo zigose kiriraho urwandiko rwa kabiri Abefeso 5:15 nuko mwirinde cyane uko mugenda mutagenda nk'abatagira iki
ubwenge, ahubwo mugende nk'abanyabwenge. Yesu ashimwe. Twirinde muri iyi minsi, twirinde muri iyi minsi tutagenda nk'abatagira ubwenge, ahubwo tugende nk'abanyabwenge. Yesu ashimwe. Hari abantu bagenda nk'abatagira ubwenge, ugapfa guhatagira gusa, mbonye ba runaka bagiye gusenga, nanjye reka mbakurikire, ugacaho ukagenda ukirukanka nta ntego ufite. Tukagenda nk'abatagira ubwenge, tukabona hanze haba indaya ziricaranye, natwe tukicaramo nyine tukagenda nk'abadafite ubwenge. Banegurana natwe, nanjye nkajyaho ngateramo nkavuga nkagira gutera ibintu nk'ibyo. Ubwo se nzaba ngiye nk'umunyabwenge? Ikindi, niba turi hano mu nzu y'Imana, tugire itandukanyirizo, tugire diferanse hagati y'abantu ngo hari ngubwo nibwo ngo tuzagaruka tukamenya guhitamo ngo abakorera Imana n'abatayikorera. Yesu ashimwe. Tugende nk'abadafite ubwenge. Ngo umugabo nta bwenge yagiye, nta rwandiko. Haleluya. Yagiye nta rwandiko, agira ngo azinjira nk'uko abandi binjiye. Reka ngewe mfite aho mburira n'Imana, kandi mfite uburyo nsabana n'Imana, ni kimwe n'uko nawe ubufite. Yesu ashimwe. Ariko twe kugenda nk'abatafite ubwenge, nshuti zanjye. Tugende nk'abantu dufite umwami ukomeye uturwanirira, ugendana natwe umunsi ku wundi, kandi tubigaragaze. Yaba aho dutuye tugaragaze umwami twamenye, yaba aho dukorera tugaragaze umwami. Reka mbabwire, uyu munsi hari ahantu narindi ndi gucuruza, ngeze amasaha ageze turagira ati nibwo bishushe, dore abakiriya baraje, iki nicyo amafaranga agiye kuboneka, yenda kandi hari ibirenze ibi ngibi rero, ati rero ibirenze uzabitwereke, naganije nzabibaganirizaho neza. Yesu ashimwe. Tugire itandukanyirizo, nshuti z'Imana. Twe kwifata nk'ab'iki gihe, kuko twebwe duhetswe ibyashinganye. Yesu ashimwe. Dusome urwandiko rwa kabiri rwanditswe na Yohana, dusome igice cya mbere umurongo wa 8. Mwirinde mutabura iby'imirimo mwakoze, ahubwo ngo muzahabwe ingororano itagabanije. Yesu ashimwe. Tugendane n'Imana, tumenye Imana yacu, tugendana nayo uko bimeze, tumenye uko ikora, kandi tumenye abayifuza ko bagendana nayo uko bagomba kumera. Hari kondisiyo, kuko mu gutegeka kwa kabiri, nubwo bwose wenda iri jambo rinzemo, Imana yarababwiye iri kubihanangiriza icyo gihe. Abo ngabo bagendanye nayo muri iyo minsi, aribo natwe tugomba kubera icyitegererezo, tukabifatiraho kuko babayeho, ntabwo ari. Yesu ashimwe. Abo ngabo bagendanye n'Imana, ariko Imana ibaha kondisiyo, irababwira ngo nugira umwete wo kumvira Uwiteka Imana yawe, n'uwo kwitondera amategeko yayo yose ngo utegeke uyu munsi, Uwiteka Imana yawe izagusumbisha amahanga yose yo mu isi, kandi iyi migisha yose izakuzaho ikugereho niwumvira Uwiteka Imana yawe. Yesu ashimwe. Nitugenda nk'abafite ubwenge tukumvira Uwiteka Imana yacu, iyi migisha yose izatuzaho. Ntabwo iyo migisha izatuzaho turi kwifatanya nabo hanze n'abatarakebwe. Imana yacu nituyimenyekanisha kandi tukagenda nk'uko ijambo ry'Imana ribidusaba, ibi migisha yose nta kabuza. Tukitondera amategeko y'Imana nk'uko yayategetse, nk'uko yadutegeka n'uyu munsi, tukagenda nk'uko bikwiriye abihanye, tukagenda nk'uko bikwiriye abamenye umwami. Iriya migisha yose nta kigabanyijeho 28 gutegeka kwa kabiri, iriya migisha yose izatuzaho. Ariko igitangaje muri iyi minsi, mureke nyibabwire, abantu bari gukora emverisi. Nitwubaha Imana byose tuzabibona, kandi ijambo ry'Imana bavuga ngo tubanze dushake ubwami bw'Imana no gukiranuka, ibindi byose bizaza ari inyongera. Ariko abantu turi gushaka inyongera kurusha uburyo twashaka Imana. Yesu ashimwe. Bene data, mureke muri uyu mugoroba w'uyu munsi tugende nk'abafite ubwenge, kandi twirinde tutazabura ingororano z'ibyo twakoreye. Yesu ashimwe. Twaba twararuhiye iki? Aya masaha twicaye hano, hari abakwiye kuba bari mu bintu byinshi bibafitiye umumaro, uretse ko kuba imbere y'Imana ni iby'igiciro. Umunsi umwe gusa ngo biruta iminsi hanze myinshi cyane. Birababaje kugira ngo tujye twirirwa hano ku wa kane nk'abamama, niturangiza tuzataha ubusa.
kuko ijambo ry'Imana rivuga neza ngo mwirinde mucunguze uburyo umwete, ngo kuko iyi minsi ni mibi. Iyi minsi ni mibi ku bantu twamenye Imana. Iyi minsi igoye umugenzi, iyi minsi iraruhije, ariko niduhagarara neza tugahamya Imana yacu, tukagendana n'Imana neza, tukabibamo neza, nta kabuza Imana yacu izatugirira neza bene data. Yesu ashimwe. Nitubana n'Imana neza tukabibamo neza, nta kizatuma Imana itatugirira neza, ngo nta kizabuza abayuda gutabarwa. Niko umuririmbyi yavuze ngo nta kizabuza abayuda gutabarwa. Yesu ashimwe. Abayuda icyo gihe byari bibakomereye, byari bamemereye nabi. Murabizi uburyo Esiteri yari ari umwamikazi bivuye mu gusenga, ariyo mpamvu ndi kuvuga ngo tuhaguruke twubahishe Imana, ngo bafashe abakobwa beza cyane, babagaburira ibiryo byiza, ngo ariko Esiteri waravuga ngo ntabwo nshobora kwiyandurisha ibiryo by'ubwami. Yesu ashimwe. Kuko we yari afite Imana ye, yari azi neza ko agomba igihe kinini kukimara, akakimarana n'Imana ye. Arangije arasenga, y'amasengesho yasenze ayafatikanyije no gukiranukira Imana, Imana iramwibuka, irangije imugira kuba umwamikazi. Ngo maze Hamani arahaguruka ashaka kurwanya ubwoko bw'Imana. Ntibazakurwanya kuko batazi icyo Imana yakuvuze. Yesu ashimwe. Ntazagira ukurwanya ngo agutere ubwoba, kuko ntabwo azi icyo wavuganye n'Imana. Yesu ashimwe. Kugenda n'amabanga ntabwo tugenda nk'abadafite ubwenge. Dufite iby'Imana yambwiye, ko byagenda kose ndayibutsa nkayibwira nti Imana wambwiye gutya, wambwiye gutya. Arangije nabo ngo barahaguruka ngo babwire Esiteri ngo hari icyatumye Imana igushyiraho kugira ngo ube umwamikazi, ngo kwari kugira ngo ugire umumaro mu gihe gisa nk'iki. Haleluya. Aramubwira ngo kandi ngo abayuda ngo bashobora gutabarwa biguturutseho, ngo ariko ngo niyo utadutabara cyangwa se ngo uduhagarare utuvugire, ngo nta kizabuza abayuda gutabarwa. Haleluya. Yesu ashimwe. Imana ifite inzira nyinshi, inzira z'Imana ni nyinshi zirenze ibihumbi. Inzira z'Imana ni ibihumbi kugira ngo ikugirire neza. Yesu ashimwe. Nta hantu ubona inzira, nta nubwo ariho Imana inyuza. Ihanyuza uvuga uteye nari mfite data mu Buraya, cyangwa se nari mfite mukuru wanjye niwe wanyohereje amafaranga, Mana warantabaye. Oya, no. Imana ijya yishyiriraho inzira kugira ngo nubona yarakoze uzamenye ko ari Imana yakoze. Nibyo uzamenye ko ari Imana yonyine yakoze. Twihange amaso abantu bamwe biringira abantu barabahemukira. Yesu ashimwe. Wihange amaso umuntu, uhanga amaso Imana, ubundi yonyine niyizi nzira izanyuzamo. Yesu ashimwe. Niyizi nzira izanyuzamo. Njyana njyaga gusenga Imana ikambwira ngo nguhaye umwana w'umukobwa, narangiza mese bizanyura he? Ko dogiteri yambwiye ko uyu mubyibuho wanjye kubyara ari ibibazo, akavuga ko ntazongera kubyara. Ariko nibyo navuga ngo tujye duhagarara duhamye Imana. Njyewe Imana yamuhaye umwana bikomeye ndamubona. Yesu ashimwe. Bikomeye. Imana yishakira inzira. Reka nkubwire, hari Imana izishakira inzira muri icyo kibazo urimo, wowe gendana nayo gusa. Duhagarare neza. Imana yacu izishakira ibitambo, kandi Imana yacu izishakira inzira, izaca inzira aho zitari. Aho zitari Imana igihanyuza inzira, we tukabona gutabarwa, kubera yuko ari Imana y'inyembaraga. Yesu ashimye. Ngo maze ngo Moridekayi arahaguruka aramubwira ati kandi nubwo aya masaha tutagira icyo ukora, nta kizabuza abayuda gutabarwa. Yesu ashimwe. Saduraka, Meshaki na Abedenego bagendanye n'Imana, bagendana nayo, bahura n'ibikomeye. Barangije babwira umwami ngo icyo gihe inzogera yaravuze ngo bose bagomba kuramya ibigirwamana, izo nkuru murazizi. Barangije baravuga ati nta mpamvu yo kuramya ibishushanyo, uwo twiringiye turamuzi kandi uwo twizeye turamuzi, tuzi imbaraga ze, tuzi ko no mu bikomeye yabana natwe. Niko bimeze. Imana ibana natwe mu bikomeye byose, igahagararana natwe nk'uko nabibabwiye. Barangije baravuga ngo kandi nubwo itadukiza ntabwo twaramye icyo gishushanyo. Yesu ashimwe. Barahagarara bahamya Imana yabo kuko bari bayizeye, kandi bazi bazi imbaraga z'Imana yabo bizeye. Natwe twizera Imana uyu munsi uburyo yabibarindiyemo, babibamo neza, bahagarara mu muriro Imana iwubarindiramo. Ese Imana yarindiye abantu mu muriro, wari wagira mu muriro? Yesu ashimwe. Ariko umuriro ni ibigeragezo uyu munsi turi gucamo. Hari ibigeragezo tunyuramo tukabona turi mu muriro neza.
hari igihe tubona n'ukuri ari umuriro uri gutwika. Sinzi niba mwebwe mutari mwahura nabyo, ariko njya mbigeramo nkabona neza ni umuriro umeze gutya unshinyikiye gutya, ariko kuko mfite Imana. Reka mbabwire aha hantu hari Imana. Yesu ashimwe. aha hantu hari Imana, kuko buriya ejo abamama turi gusenga ku wa kane, umumama umwe watwigishije yaravuze ati burya umurozi niyo yagiye kuroga aratongera. aha hantu ngo hica umutongero, niko bajya bavuga. aha hantu rero hatongera amagambo y'Imana. Yesu ashimwe. aha hantu hari Imana, kandi hari uwavuze ngo aho wahuriye n'Imana ngo ntukahave, ngo kuko Imana irahakambika. hano hakambitse Imana. Yesu ashimwe. cyangwa ngo nuza uremerewe, hano ni kwa Karuhura. nuza ufite ibibazo bitandukanye, sanga Yesu aha ndi kubereka. ahangaha niho twaboneye abagabo, aha niho twaboneye akazi, aha niho twebwe twarakure twaboneye ibintu byinshi cyane. no kuba byonyine mpagaze gutya, reka mbabwire, no kuba mpagaze gutya nawe uhagaze, kuba duhagaze nuko twagiriye ubuntu bwo kuza ahangaha tukaza imbere y'Imana. uyu munsi turambikishije, nzibutsa Imana ningera mu bikomeye, mbwira Imana nti Imana, wa mugoroba ku wa gatanu nari nicaye ntegereje ndi kumva ijambo ryawe binyibukireho, nta kanya kubusa imbere y'Imana. niyo yaba isaha imwe wibutsa Imana. Yesu ashimwe. niyo yaba isaha imwe wibutsa Imana, ukayibwira uti Imana, ibuka ko wa munsi byari bimeze gute. hari umuntu uvuga ngo iyo twaje imbere y'Imana ntabwo twaba twaje guhamba imbwa. oya, ntabwo bishoboka. kandi ngo nta muntu wagera imbere y'Imana ngo umusezerere amara. nde waje imbere yawe wa Mana we, agataha atakubonye wa Mana we. ninde? ntabwo twaje imbere y'Imana. ahangaha tuhakura kurindwa. hari benshi bapfuye twari turi, hariho ahangaha abana bacu baraharindirwa, ahangaha turaharindirwa, ahangaha b'imiryango. ahangaha iyo tuhaje tukajya twizirikana twenyine ubwacu, tujye tuzirikana n'imiryango yacu. Yesu ashimwe. ni ukuri dufite Imana. uko byagenda kose Imana yacu ni Imana. ibibazo byose wahura nabyo, Imana izahora yitwa Imana. Yesu ashimwe. nta nubwo Imana tuyihamya ari uko byagenze neza, n'igihe byagenze nabi, kuko Yobu yarahagurutse. muzi neza uburyo Yobu yageragejwe, aravuga ati ese ukuboko kw'Imana kwavamo ibibi havamo ibyiza tukabyakira, haramuka havuyemo ibibi tukabyinubira? ntabwo bishoboka. kandi kizakubwira kuri ku rugamba ni uko uzagenda uhura n'intambara, ibyiza bikaza bigasimburanwa n'ibibi. nibibonera ibyiza gusa mu buzima, ujye umenya ko nta rugamba uriho. Yesu ashimwe. kuko umuntu uhanganye na Satani aramurwanya. niko bimeze. nese nubona ibyiza uzamenye kuri mushuti we, ariko umuntu w'Imana arageragezwa. umubyeyi wacu mama wa Nyasha twasenganye nawe kwa mbere, twagize umugisha wo gusengana nawe, atubwira ijambo rikomeye cyane. aratubwira ati abantu basenga nibo bakunda kugeragezwa. kandi kuko narabibonye, muzi intambara njya muhura nazo, ariko Imana ikampisha. ubu mbonye nuko ngana wamenya ko mfite ibibazo. Yesu ashimwe. haleluya. ni ukuri abantu dusenga Imana nitwe duhura n'ibibazo. abantu basenga nibo bahura n'intambara nyinshi zitandukanye. ugasanga uyu munsi kimwe kivuye, ejo ikindi kikubiseho, ejo ikindi kikaza, ariko kikadusigira amashimwe. kandi nanjye nkazahagarara hano ngahamya Imana yanjye kuko nayibonye. Yesu ashimwe. haleluya. uyu mugoroba rero bene data nifuje kubaganiriza aya magambo, mureke twe kuzabura ibihembo by'imirimo twakoze. kandi n'ikindi, ducunguze uburyo umwete. iyi minsi ni mibi, tugende nk'abanyabwenge. Yesu ashimwe. nicyo mbasabira, kandi nanjye nisabira. Imana ibahe umugisha. kera wari ufite umugambi isi itara
wawe